aba mediateri bitwaye neza ku bwanje ari benshi ku buryo nagize icyo bita ambaha de choix gutoranya aba mediateri byakugwa bambanye benshi noneho ndavuga nti mbuze icyo nkora mbuze n'icyo ndeka reka mbafate mbashyire hamwe hanyuma nze kubasosiyaho umwata kumwira ukina ariko nka force 9 ubwo namukoye ku ruhande mugira umwataka nubwo ashobora kwakina hanyuma nafashe logika kubanza guhera mu makipe yagize season nziza abiri aperi na Kiyovu ize byiri zikurikiranye mbarizo mpa inda ya bukuru naze abakinnyi bane bane none ngende ndeba nabandi bakinnyi babaye ibyatwa exception ner mu makipe yabo mbongeramo niyo mpamvu rero nabigenje gutya mwizamo umuzamu wanjye ni Fiacre Ntwari umuzamu wa AS Kigali nabishingiye kuko AS Kigali makipe yatsinzwe ibitego bikeya muri isezo ari mu izamu kuri kabiri nashyize Semogo Omar n'umukinnyi w'ikipe ya Kiyovu kuri gatatu nahashyize Bugingo Hakim n'umukinnyi wa Gasogi umwe mu bakinnyi bateye imipira myinshi yavuye mu bitego byo bitama assist crosses ze zagiye zibyara ibitego ndetse azwiho no gutsinda imipira meterekano kufra ziri direct akazishyira mu izamu ni mwiza cyane uyu ngo uyu aranashakwa na police na rayon hanyuma central defense nubwo atashoje sezo imikino nk'itanu ya nyuma ntiyarahari yitwa Clement nigena wa AP mugihe yarahagaze muri defense ya AP n'umwe mu bantu bafashije kugira ngo AP itsinde ibitego byinshi na mwasosiyo n'umukinnyi wakinnye yego wakinnye sezo yose muri Kiyovu yitwa Thierry narabifatiye no kuri sezo ishize bajya mu hindura aba defenseri bakina ariko agarda consistence akomeza kubawe hanyuma sisi gatandatu nashyize Casemiro uri bukina ateganye na Pichu abo bita aba rekuperateri babiri nahise nkontrola defense yanjye ndayizitira cyane nyishyiraho abantu bayicunga ariko Pichu akazajya yangaja agafasha mu bijyanye no kudistribua aba mediateri rero banjye bandi bakoze muri ubu buryo hari umukinnyi witwa Abedi namushyizemo Kiyovu Sport hari umukinnyi witwa Ruboneka namushyizemo ariko umwe muri bo arakina nka nimero 10 ariwe Abedi Ruboneka ndasa n'umushyize ku ruhande gato sa n'umuhengetse nka kuriya Valverde akina muri Madrid arasa n'ukina hagati ariko kina none nko ku ruhande hanyuma hari kuwari yindi ndi b'umukinnyi usanga akina kuwari yabarafinda wa Abedi hanyuma ndatakisha Willy Esombe Onana nashingiye ku bitego afite nashingiye no kuba ni wa kabiri matsinzi bitego byinshi afite 13 nashingiye no kuba ari umukinnyi umwe mu bahetse Rayon Sport njye nahisemo kudakoresha rutahizamu ari wese mu batsinzi byinshi nahisemo gufata Onana abarengera rutahizamu kugira ngo natakaza hagati ya Ruboneka na Abedi muri media abari 11 ba Rugaju Oregon ushobora kuba mwabemeranyaho cyangwa mutabemenyeranyaho si hame si itegeko ntabwo ari itegeko ushobora kubasubiramo wenda tutabasobanura kugira ngo abantu ni Fiacre Ntwari mu izamu Selmo Omar akanyura kuri kabiri Bugingo Hakim akanyura kuri gatatu umutima wa defense ukaba Thierry na Clement Casemiro na Pichu hagati bakaba ari hagati mu kibuga imbere yabo akaba akina Ruboneka Jean Bosco ari kumwe na Abedi hanyuma barafinda na Onana bakaza gushaka ibitego mutangazaji ya 11 banje rero bari mu kimenyi nizamu nashize mu kimenyi kuri kina mushingiye ukimenyi yamaze imikino 11 baheruka gutsinga kuri June ya mayo ya 17 batsingwa na APR ibitego bitatu kuri bibiri bongeye gutsinda kimenyi kuri June ya 29 ejo bundi inyagatare ndavuga ngo yaramaze hafi imikino 12 11 kimenyi atazi icyo bitwa gutsindwa wenda yinjizwaga igitego biri kimwe ariko kimenyi yafashe Kiyovu Sport kuba urwego rugezeho ahangaha paraporo n'ukuntu bamutekerezaga umwaka ushize byari bimeze kimenyi yageze abasova Kiyovu Sport ndetse azamura urwego rwe Serumogo nta umushidikanyaho kuri gatatu nazanye Claude Fazale ya APR imikino 15 kugarukira kwa Rayon Sport wa mukino wa 19 Claude yarakiri imbere y'abandi bose kuri gatatu ku buryo na n'ubu nubwo yavunitse nta wundi waje ngo ubone ko arasumba ya nivo ya Claude kuri imbere gatatu ngo aze azamure arusha ibyo Claude yakoreye APR muri icyo gihe ndetse wari unayigeje aho yarigeze muri mutima wa defense rero
mutima defense nakubwiye mitima niwe mukinyi wa Rayon Sports kubiragaze ku mwanya wa gatatu niwe wawe nibihembo by'ukwezi afite bonya nka bibiri mitima afashe Rayon Sports mu defense yabo yahuza gurika yatunweho n'abantu benshi yabanjemo Eric yakurisi yagize Samuel yagize rwatubyaye abose baratumye ariko mitima navunica kagaruka yonje afasha Rayon Sports mitima mubonamo ako kazuza akrema wa apeli apeli krema arayifashije aravunika aragenda ariko ubona ko nta kindi kintu no kwa apeli agaza hari amaruta krema agiye anayitsinda n'ibitego aho naho nafatiye ko krema agomba kuzamo mediane rero ya apeli niyo nateruye kuwe iki nayiteruye bigaragara ko ikinye n'aya makipe makuru yarusha ubona ko bana abantu bamenyiranye babarusha uyu n'iyo zo naba badomina aya makipe makuru bakinanye nabo ubona apeli ariyo ifite imbaraga nyinshi cyane mediane usanga ari iturunwa ni nayihetse baga kugeza uyu munsi kuko abagabo yoze kuba baburana mu umwe kuri umwe bare kubura nibazo cyane apeli kabitagera ku mwanya igeza akanya nubwo niyangiye inarangije mediane ya Kiyovu Sport ariko ejo kuri match zimwe na zimwe araho waburaga picu ejo kamubona ejo kabona foro duware ejo kamubura kuri match zoroshye gutyo na gutyo bituma rero abahungu ba apeli arimo natoranyije muri mediane ku bande rundi Riyad ni umukinnyi w'umutekinisiye mu bitego byinshi Kiyovu Sport yagiyebona ni wo giye kurea amasit menshi kuri karindwi ye na muhamayirwe giye kumutereka hari no gucunga amakofra yiwe onana kuri 11 niwe mukinnyi umaze gutsinda ibitego byinshi nta wamushidikanyaho hakaza Bedi inyuma y'umwataka niwe bakiyi bafasha Kiyovu Sport haba muri attacking haba muri defensive yeze ku defanda ni umukinnyi mwiza uri no mu championat Rwanda wareberaho mukoko cha Robert mukura yagiye kumuzana ibugande tuyiseka tubuga tuyu mukinnyi buga umwaka ushize ko ari umukinnyi mushire nubwo twari dufite izina ryo kwatera amashoti ariko mukura ibyizi ifite akakanya wavuga yaba ari discipline hanze y'ikibuga yaba ari iki ariko mukogorya ntibizakura ko yafashe mukura kuba ku mwanya ahagazeho n'ibitega amaze gutsinda njye niwe nagize rutahizamu wanjye bwana Nkurunziza Emmanuel Ruvuyanga Njyewe mwizamu nahashyize ubita Seboato Nicolas umwe mu bazamu mu by'ukuri kuva yaza mu kipe ya mukura wigaragaje cyane ndetse umwe mu bazamu ku kigero cya 90% ko iyi sezariyo ya nyuma muri mukura agomba kuza mu murwa mukuru kubera amakipe amwifuza arimo iyo Kiyovu Sport arimo iyo Rayon Sport zose ziramushakisha mukogorya n'umwe mu bazamu bafashije mukura kugera muri kimwe cya kabiri basezereye Musanze penalty imusanze yarazirashye cyane azikuramo umwe bazamu bafashije mukura mu byukuri muri iyi sezon nasanze akwiriye kuba nje ajye muri 11 beza banje mushyira mwizamu hanyuma mutima wa defense nashyizemo n'ubundi nabonye namwe benshi mwabashyizemo ni Nige na Crema kuva mu byukuri Crema yajye muri Rayon Sport kaza kuvamo kaza muri APR n'umwe mu bakinnyi bahojejeho kandi bagira uruhare mu kudatsinwa ku bitego ku kipe arimo gukinira ari kumwe na Ndayishimiye Thierry n'umwe nawe ari mu bagabo mu byukuri bagize sezon nziza cyane nk'ebyiri nubwo Kiyovu Sport yagiye ibura igikombe umwaka ushize irushwa inota rimwe n'ubu ngubu ikaba ikikirukaho habura journée ya nyuma nasanze rero Crema kinanye na Thierry yaba ari axe nziza kuri serumo go kuri kabiri naho numukirinyi mu byukuri wagize consistency muri sezaza nk'eshatu mu byukuri zikurikiranya aho zokantagira ikibazo kimvune ndetse no gukrea amasantire menshi cyane imbere y'izamu rya adversaire kuri gatatu naje gushyiraho Muhoza Trésor wa mukuru sore kipa mukuru bavanye muri Musanze narebye ngiye gatatu zose zirimo gukina mbona mu byukuri uyu musore yarafashije mukura cyane cyane nubwo baramubuze batsindwa match hafi match ya Rayon Sport kuko imusanze baramuhaye ikarita y'umutuku ariko yabuze muri mukura ubona yuko bagira ikibazo gikomeye cyane kandi yaba arimo agafasha mu gice cy'ubusatirizi kubera uburyo azamukana imipira aca ku ruhande rw'ibumoso ngiye nasanze nka gatatu mwiza nashyira mu ikipe yanjye y'umwaka hanyuma tugeze mu kibuga hagati ntabwo nandukana na bagenzi banjye naje guterekamo Casemiro Mugisha Bonel
Mugisha Bonne muri bakitegwa tsindira ga Aperi byo ku munota wa nyuma shoteye kure cyane. Ikindi no ni Aperi bayatse umupira uburyo arekipera baro akazihereza abagenzi be. Ni mukinyi kandi buryo udakunda gupfa kuvunika ndetse n'umukinyi. Nawe ufite nago ari umukinyi uvuga ngo imwahango yaratunguranye kuko abikoze hafi y'isezo enye zose kuva yava muri mukora kinini ikipe y'ingabo z'igihugu muhagararanya na n'umushinga na rero bita Pichu bahagararanye rwose Pichu nawe numwe bakinnyi beza cyane cyane bagira involvement y'ikipe ifite umupira ndetse numwe mu bakinnyi bagiye baheka Kiyovu Sport mu rebe kuko yabakuye Musanze amanota yarakenewe cyane muhagararanye rero na Casemiro hanyuma imbere yabo gato cyane nza gushyiraho Eritier Ruvumbu nzinga ku myaka ye myinshi cyane ndetse n'ibiro byinshi ano shaka kibaza bati se kuki uterekaho Ruvumbu dashyiraho Abedi ariko Ruvumbu burya numwe mu bakinnyi mu byukuri mufite umukinnyi ushobora gukoresha amakosa menshi cyane Ruvumbu kumikwagiye cyane yakufura atereka mu izamu urumva ku myaka y'imiki cyane ya 77 ariko abayaguhaye umusaruro wifuzaga mu kibuga Ruvumbu rero nasanze atagura muri 11 banje muhagaritse imbere yabo bakasere nari mvuze hanyuma njya ku mpande nshyiraho umuntu bita Gilbert Barafinda ku ruhande rumwe rw'iburyo kuri 7 yihuta cyane uyu musore nyuma y'igendo rya Byiringiro Rage yabonye umwanya wo gukina no kwerekana urwego rw'imwe ikipe ya APR aranabikonfirma no mu mavubi yarabyerekanye aho yagiye tsinda igitego muri Benin numwe mu kimwe by'ukuri nashidikanywaho kuri ku ruhande mwe rw'iburyo hano mu Rwanda cyane cyane no mu Nyarwanda hanyuma kwa n'umwe rw'umoso shyiraho Leandre Osombe wiri onana umwe mu bakinnyi bafite ibitego byinshi sofa mucisha ibumoso akina Rayon Sports ariko afite ibitego byinshi niwe top scorer wa shampiyona ntabwo rero yagombaga kubura muri 11 banjye ndetse no kuba ari umwe mu bakinnyi kandi barimo kwifuzwa n'igihugu cyacu n'umukinnyi nyine uri class ubone yuko mu byukuri adashidikanywaho hanyuma kuri attack ishyiraho rwose ya Fesi Mubiru Taizamu wa Sandra izi abayovu muramwibuka cyane niwe ukurikira onana mu bitego byinshi igitego yatsinze Kiyovu Sport murakibuka muri 90 umuganire giteretsemo 11 abantu bemera no kuza kutubwira nabo amakipe yabo ariko iyo twe turi upange hano turi bane turaza kugenda turi abakinnyi twagiye duhurizaho ku mwanya none tuyita ikipe ya RBA yaratu Rwanda ndo turaza kureba ngo uyu twese twamuhuriyeho hajima rero mwizamo nanje 11 napanze nabanjemo abugana Nicolas Sebwato amaze sezo ebyiri mu ikipe ya Mukura agaragaza icyo bita consistency mwizamo icya kabiri ni ikipe ya Mukura yatangiye ifite ibibazo byinshi cyane by'abakinnyi n'uburyo bwa recruitment yayo butagenze neza ariko iza kwikamata icuma igera ku mwanya wa gatandatu n'uruhare rutaziguye rukomeye cyane nta kipe n'imwe idatinya Sebwato mu Rwanda nimwe Umuzamukomeye. Hanyuma umutima wa defense. Ubwana Clement n'ubwo yarwaye rwose twamwifuriza gukira mu ikipe ya APR Football Club. Kuva Clement yagenda APR yasubiye inyuma. Nawe ngabyo byo gutekereza ko APR yatakaza igikombe byaturutse kuri defense yagendaga ijegajega. Buri wese akaba yamenenamo uko yiboneye. Ariko Clement hari rwose yabonaga ko urugo rufite umuruzitiro hanyuma undi mukinnyi nafashe hano bagomba guhagarana mutima defense ni Thierry Thierry wa Kiyovu Sport yagaragaje ko ari umukinnyi w'umuhanga cyane kuko yahinduriweho inshuro nyinshi abandi bakinnyi bagaturuna kugira ngo akinane nabo atanga expertise yiwe atanga ibishoboka byose kugira ngo Kiyovu Sport bihagaze kuri uyu mwanya wa kabiri umusore bita Moza Trezor kugera kuri 2019 ndayemeranya na mutangazaji ko Claude niyo mugabo ariwe wari umumediate wari gatatu mwiza cyane ariko Moza Trezor ku ikipe ya Mukura mu buryo bwo gufasha ikipe kwataka ama transition no gutanga imipira ama assist wangu mukongolisha afite ibitego birenga 12 muteranyije shampiyona na Piscap ariko Moza Trezor afitemo assist zitari munsi y'enye wangu akina ku ruhare yose kandi n'umukinnyi mwiza mu kwambura imipira ikipe ya Musanze n'ubu ngubu baracyarira yarabagoye cyane uwo bita Seromongo Al Oman uyu ni nashidikanywa nta muntu n'umwe kabiriye rwose ni nta makemwa njyewe Mediane yose nateruye iya Kiyovu Sport niyo nziza mu Rwanda ku bwanjye uwitwa Froduari twanagiye twibaza atari ya Froduari yavuye dusanga yavuye muri Marine Froduari di
nagira ngo urugero rw'umukino babanjemo umusore bita match ya APR banganyije mu Bugesera ntago Frodouard yayikina babanjemo umukinyi bita Janvier Djidia kipe iragenda irapfira hwera abanoze baravuga ati ariko Frodouard yagiye Frodouard ahantu ari rwose arakamata mushyiraho namwe nawe witwa Picu abari kiperateri babiri abangaba bari baryamye imbere ya defense yawe kugira ngo uzagira umuntu ukumeneramo yinjire byagorana hanyuma imbere yabo aho twakwita ku icumi yavansa cyane Abedi Bigirima kumwa free roll agakontrolari ya ku munani no ku icumi niwe nateretse ona n'uruhande rumwe bafinda urundi mu Kongo cya Robert ibitego 14 biramuvugira ko yaba utayizamo y'ikipe Prayer rero ikipe naje kubona hari abakinnyi menshi twahuriyeho ikipe ya RBA tugiye kubahaniye abo twahuriye donc ikipe yacu uko turi bane ikipe ihuriho na kwizigira mutangazaji Ruvuyanga ndetse na Rugaju mwizamu twasanze mu Kogosha ari baba ndumeje bahuriye sebwato mwizamu sorry sebwato kabiri twahuriye kuri Serumogo cyane Serumogo benshi twamuhuriyeho nibyo gatatu mwaza Trezor babiri bamugarutseho umukinnyi wa mukura kubera ko muze Claude atarangije mwaza Trezor utuma defense Crema n'umukinnyi witwa Thierry wa Kiyovu bahuriweho nibyo Clema na Thierry bantu benshi babagarutseho Mediane sisi byahindutse ko tutahuriye ku bantu byabaye ngombwa ko tuza kwihereza Picu kuko yagarutswe ko n'abantu benshi ubwo Picu arakina sisi ubwo n'abanyarwanda bihangane bombi ako Picu banganyije nande na Casemiro oya Casemiro umva Picu ari mu makipe y'abantu batatu ariko Casemiro ari mu bantu babiri nibyo wongera ubicekinga kugira ngo atabamo kamurenganyije Casemiro umva kwizigira ntago yemera Casemiro Casemiro wawe wamuvuze Ruboneka wendi wamuvuze ariko zamuka kubandu rebe. Abendi reka abandi batatu bamuvuze. Nge na muvuze urabona reba nko kipe wewe wamuvuze na mutangazaje. Turebe ko Ruvuyanga nako amuvuze. Ruvuyanga yazanye umugabo bita Ruvume Ritenzinga. Nge nzimashira Abendi bigira imara kuko n'umundi nagerana na mushi. So ubwo rero ruboneka na haraguma kujya mana. Araza muko yabonye babiri. Arazana na Abendi Abendi yavuzwe hafi natwe twese. Na muntu tavuze. Abimbere twese twahuriye kuri attaque irimo Onana ruhande na barafinde umwataka babiri bavuze mukogotya abandi nje navuze ko nakoresha force 9 ubwo natsinzwe kuri attaque na Ruvuyanga avuze yafisumbiru ubwo nawe yatsinzwe kuri no mutangazaje mwahuriye kumwataka ubwo reka tumushyiremo na mukongotya umwataka aramukogotya nono isome neza uyipanga ubwo ni systeme ya kane gatatu kandi ikipe umuntu wayipinga nawe yakuriye ari kwikurugero rwa 90 abantu benshi bayihuriraho mu gihugu nuwakuramo yakoramo umukinnyi umwe cyangwa abiri ikipe ya 11 rero ni Sebato Nicolas mwizamu Serumogo Ali Omar kuri kabiri Moza Trezor kuri gatatu Clement Natsiere mutima wa defense Picu gatandatu Ruboneka na Abedi Onana na barafinda umwe kuri wa rumwe ndiyindi Mukongo cyaro bataka batakira. Iyo ni ikipe duhuriyeho. Mwakira ijambo ry'Imana. Nuko gahunda zimeze. Iri nibwiriza butumwa. Ushobora kutayemera nta kibazo. Nawe wapanga iyawe tukaza kuyisoma. Ariko iyo ni ikipe officially ya Radio Rwanda. Twanabwira n'abagenzi bacu muri televiziyo nabo bakazakora iyabo tukazahuza nabyo ntacyo bitwaye. Tugakora iya RBA. Tukayishyira no ku mbuga nkoranyambaga. Niyo mpamvu mwaduhaye akazi ni ukugira ngo tuzajye tunavuga uko tubitekereza samuhamwe uhari umuntu uri kuvuga ati hari umuntu ntemeramo nawe nta kibazo nubwo ku icyumba bitakunze ufite nimero yakwizigira ufite yamutangazaje ufite yanjye cyangwa yaruyanga watubwire cyangwa mu magurupe runaka bati nanjye hari uko mbibona tukaza kuyisoma twihuta yes abantu bari rukomo ngo tubasuhuze cyane turebe
Ano ya shore mara twishyura YouTube ya nendo rwabo. Nibihangane, bihangane. Rimo turashyira ibintu ku murongo. Ati ya fese umubiru rwose agomba kujya kuri ataka. Rega abataka bawe benshi. Cyane benshi pe. Ni benshi kandi bose bitwaye neza. Ariko ariko ikipe yacu irabura abantu. Abantu bo gushimira cyane bakoze neza cyane muri uyu mwaka. Nubwo batagaragaye muri 11. Ariko twabwira ati abakinnyi uwa mbere ngiye namugera Frodoari wa Kiyovu. Kuva muri Marine ukaza ukempoza muri Kiyovu ukaba umwe mu bakinnyi beza Frodoari yasanze groupe imenyeranye ya Pichu ya Bedi na Gigi kumeneramo abantu ukabona umwanya ukabatitera mu sezo yawe na amanota meza cyane muri uyu mwaka wavuga ngo niwe undi mukinnyi twashimira ni umukinnyi witwa Didier Mugisha wa Didier Mugisha revelation hari n'umuntu warutanze igitekerezo ati ese buri icyenda nti aba Mugisha Didier Taichi ni igitekerezo cye yakiriye retro kuko yagaragaye cyane muri retro faza yarari kuri bench ya Mugesera twamushyira nawe muri revelation za sezo faza retro akoze ibintu birenze umwana bita Eritatu Eritatu amukura yarabazengereje Eritatu yarabazengereje undi nawe ni Ogera waje Ogera Ojana Rufu Joachim Ojana Bari abari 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 Peter Gbrevo abari abari Juste Arabashyirye bitwaye neza se bugesera ko giye kumanuka twabavugara. Nta muntu ifite mu. Oya bari mu kinyi mwiza nta kibazo. Ariko harimo harimo harimo. Harimo umutipe nanone muri kwamagana no kwataka. Jibril oya. Oya Vesa Adams. Eh Vesa Adams. Na basa ni reparasyon. Oya na ari ari mu champion. Ahubwo ari izamu ni bari izamu rwa muri muri kwamagana. Kwamagana umukongomani. Akaza nundi wa hitwa. Nundi warutse witwa Jile. Jile. Na Jile. Abo bantu babiri rwose ni bazima cyane. Jile. Warwa magana itwa Cedric. Cedric. Cedric Lisule. Na Cedric. Cedric Lisule. Hanyuma se ikipe itagira abatozi baho. Oya turaza kuyishaka. Turaza kugushaka. Wamuza n'abatozi. Turaza kwashira abapanzi. Watoza yabari zavu, nuwatoza. Iyo hari abana bari ferasi. Iyo bana niwe. Iyo reka tirekere mu rwanda regis. Titeranya nabo. Titeranya nawe. Titeranya nabo. Arabati ati Serumogo ntago yarushije ntuza abenshi ariko nanone ntago yarushije n'umukinnyi wa Rayon Sport wiyura ukina kabiri Mucho Didier azamuye urwego rw'umwaka nawe yafashe ibindi bavuga Shaban Hussein Para pro kwa kutu mmenyele ni shampiona. Kutu mmenyele. No aisi ya ujali kome. Nuburja aliyo chipi ni flopu. Na sabari mwa flopu bayo. Mbara flopu inganye. Ni chipi ya flopu inganye nabu. Ntabwo amaze se Chabarara ni kibe apere ne ushona pena ni kibe byinshi kuko kuna maze kutumenyereza reka tumwihore ntabwo amcya muri revision asanga ari umukinyi mwiza ndeba ni bande bazo ndibo ariko gusa kubwa imana se kubwa imana ari ko muri aka gasogi gakira gataka kubwira ari ya muri axe yanoza ya isigari azamuye urwego kwitonda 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 ariko na kara gapitika gasogi kitwa bugingo Rayon Sport shaka na police ni kazi mwiza ni umukinyi wazamuye wakimana gakinyi keza cyane na rutonesha esbone waje mu rutonesha na rutonesha kabisa nawe yaje hindu byish akaza simo muri gorira kubona bagenda te simo no makenye ne baba neza cyane ariko simo na tanzizi reka baragenda ushatse wabaje me naho nta kibazo burya abantu batikwere Rayon Sport bagatukura police ntaga bari ikipe yoroshye nacyo bari bayinize je batsinze ka burembe wa muno ntago abasinze ntago abasinze buriya umukinyi bita gusundi mwataka nawe wagaragaye n'umwana Cedric ikipe yaje gupfa wamukora kabiri
kwizigi reka tumureke oya nago amugeranye na Omborengi uri ku mwanya wa mbere reka tumureke Jay Polly yakinye muri za police amaze imyaka ari umukinnyi uzwe ntiyabuza muri reverence reka tumureke fata iyo keep tujye kwicukuramo 11 ishakira umuzamu turayipanga Pierre Pierre yageje ku gikombe Pierre mwizamu iyi kipe nabo bisaba ngo urashyira ku myanya cyane mitima yezake mutima defense mitima agomba kuba hagararanye n'umuntu witwa kwitonda ari na kwitonda ari mitima ikipe y'abantu baba bagize sezono ziza wavuga nk'ikipe y'abandi bana ku ruhande bakoze neza hanyuma twavuze gatatu yabo ni Bugingo Hakim kabiri yabo twavuze wa musore wa Rayon Sports Jiste mukatana ni tumukuramo nawe turamunuga kinaga ariko nawe turamuhurundi izi kipe n'undi zibari ibintu gusa byo kwipangira by'abakenye ngo buzure 10 minuti rutayizamo Cedric warwamagana Cedric arwamagana Cedric rusure ubu yarusha uyu mwana wa police kwa yakoze neza cyane rutayizamo rutayizamo sugango niyo kipe nayo vese mubiru na wowe hari mu mediateur twongereyemo turi bukuremo kugira ngo tugatakije babiri Cedric ubwo tumukuremo mukata mukata mukuremo Cedric yatakane nayo vese mubiru oya na Cedric Cedric amore ka fitibite go bice equipe muri legacy baramufura ahubwo yafisa kwatakana na mwe na mwe na mushati equipe ya nabamara twisubiremo Pierre ari mwizamu equipe oya kabiri hari mucho Didier wari gatatu hari Bugingo Hakim tuma defense mu mitima Isaac ugomba gukirana n'umuntu witwa kwitonda ari Mediane irimo umuntu witwa Frodoari ufatanya na Simeo bagafatanya na Ruvum hanyuma bakaza kugira umukinnyi twa Ojera uza kusunikira imipira abakinnyi barimo Yafes Mubiru ndetse na Mugisha Didier iyo nayo ni indi kipe ya kabiri umutoza rero wa Revelation nawe mbere yuko tuza kuyinkuru wa Revelation nyina namushakira ku bantu babiri namushakira ku mutoza wa Mukura n'umutoza wa Etincelles niyo batoza iyo kipe na ba Revelation saba ikipe nkuru sha kipe nkuru njye nayo harotifi ahubwo umutoza mukuru niwe mutoza wa shampiyona niwe mutoza wa sezo ya sezo niwe mutoza mubere uwo iya reka mubwire bro ikipe ya peri abatoza ni abasigire nawe ntabwo yiyamina nani ya peri ikora si ugushyira ni ukurambika abakiriya bakibaka ikintu cyangwa hari ingingo bari bamushidikanyije nawe nawe ubarangira kwizihiza umutoza umutoza amukura arongerezwa umutoza amukura arongerezwa n'umutoza wa Etincelles mu ikipe nkuru bashyireho ahubwo mu makipe makuru ni amakipe ye n'abakinnyi bijya n'amakipe y'ibyo shyiraho nibyo ikipe nkuru ya indi ya mbere itoza na Rotfi ko niba bashyikizwa n'uwo amere marema abakinnyi birukanywe nta mukinnyi n'umwe yaguze kwangu n'umukinnyi wa Rajabu Rajabu ratunguranye muri ya ariko na Kiwanuka Rajabu wagize imyitwa Kiwanuka wande nawe aragerageje eh tubagere batatu hari icyo bivuga se mwongeze wa mbere n'uwa kabiri shyiraho n'uwa gasoge Eko na sije na hati macha haji iko Dukomeza dupange rero mwabe ugize gutyo tujye kuri fitness coach Tubanze staffu Tubanze tujye kubatoza yungirije Abandi batoza Ah usha Serge ma Njereka mumbi Serge we Mwambari Muri reverasyon Muri reverasyon njikipe nazana mu mashami Mashami returu ya ikoze neza Nuko returu ya mashami Mashami ya hindu ya polisi cyane Hanyuma fitness coach ni mwambari Serge Mashami ya kungirizwa na nonze na hari Sibyo Oya reka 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 Oya kirege ya makipe makuru ya cyane mu bantu bagiye kumanuka umutoza wa rwanyu mwe ukuntu twatangiye tuvuga rwamagara nabi kwizamanuka ruremesha ariko no yamanuka byihorere gatangayo reka kumupangayo oya nakisaha akubita igisenyi ngira umushirayo ako so umuntu ari mu bantu ma ma yiver rwasa ne kareka gatera gorili hano hagaze na mutekamira ubu gatera gatera na ive oya gatera Gateri chipe ya gaze mutekano Fasari ya ranje tukwese tukwa imanwe Mutekani ya gaze hu Gulia ni chipe no ya kuya gaze anga itarugwana kumanuka Kana yuze munga kaya wambere Sibu ya vwe mwe espoari
Baba,